sangire più se muraggiamo senga. Cyose turanza kwiragiza imana ngira ngo sabe mwese muranga tukeshe umuryango w'umugeni mwami imana yacu mu myiteguro mu izina rya Yesu Kristo y'ibi birori none udushoboje kubishyikaho izina ryawe nirihimbazwe reka tukwiragize rero tukuragize gahunda zose zigiye kubera hanga kugira ngo ntabe ari umwana w'umuntu wagaragara haba n'imbaraga z'umuntu zagaragara aho imbaraga zawe zigaragare muri ibi birori kuva bitangiye urakoze yango wacu ibirori nk'ibi ngibi turanywa tukarya ndetse tukanabyina kuko iyo umuntu yijuse agaragaza ibyishimo ariko ndagira ngo intore nkuru mu muryango wacu umusaza Innocenti rwose munyemerere hanyuma mugishire ko gifite ibintu by'ambere bisa nk'aho byagenze
Tutangira kugira dushoje turakwinginze ngo ube kumwe natwe ibyo tubonye byo kwakiriza abashyitsi bacu ubyeze ubumanure abatabibona bibahe no kujya kubongere umugisha wawe ukomeze kuba kuri twe mu izina rya Yesu murakoze turashimye niba ari umutsima w'amasaka cyangwa se niba ari ibishyimbo ntabwo turabyina tubishyire mu bintu byose turere hamwe ko tutaziranaga nawe murakoze burya umunyarwanda yaravuze ngo ikirema ntikiri mu nda ari n'uwateruye umwana we ngo mbonye icyo mvuga ngo nanjye reka mbone icyo kuvuga ariko ijambo mvuga ntabwo ari ryanjye ni iry'umuryango wa Twahirwa Sebastiani umuryango nk'uko mubizi mu muco wacu bambwiye ngo mbaramutse muraho murakomeye ubwo rero ngira ngo nk'uko gahunda yanjye numvishe iteye yo kwizihiza ikirori cy'umuganura kandi koko inshuti y'akadasohoka ubutumwa twarabubonye kubw'iyo mpamvu umuryango wampaye ibimenyetso byo kugira ngo mbaramutse abakobwa ntabwo baje bikoreye aba ngaba y'amaturo ari amaturo muri abantu bose baza bayatwaye bamuhereza n'ubundi ubwo wampaye karibu wabinyemereye umuryango wa Twahirwa Sebastiani wambwiye ngo mbabwire ko umusore wacu yakunze umukobwa wo muri uru rugo arabitubwira nk'ababyeyi kandi twarabyishimiye ese ko waje kubibaza igituro waje no kugira ikindi wongera nagira ngo murebe neza muze kubishyira ku murongo w'ibyigwa nimba biri gukunde ahubwo uvuga gutyo kare kose se tukanabisasibura nabisasiye kugira ngo bitaza wazanye amatora ntabwo urazanye cya cumi kiraza kandi arabizi ko pasiteri ni yabo atajya cya cumi ndabizi akenshi nicyo kiba kimutunze ahari kugira ngo no mu isura urabibona ariko nta gutora ntasogongera karame abanza niwe waje kare noneho nabyumvise abagabo ni intwari noneho ubwo mwabyumvise noneho ubwo ntabwo ngo wifuze ingingo yanjye nifuzaga ni uko mwatwemerera gusaba kugenda muri uru rugo nanjye mbonye kubinyemereye mpereye igihe nakumenye n'igihe nakumvise n'amatwara yawe ndebeye murakoze cyane abo turi kumwe rwose wakangura cyane cyane ko ubushuti bwanjye nawe atari ubwa none nk'uko rero mutwemereye gusaba umugeni muri uru rugo ngira ngo umuryango wa Twahirwa Sebastiani nk'uko nari natiriye mbivuga umusore wacu yakunze umukobwa wo muri uru rugo arabitubwira ababyeyi turabyishimira kandi umuryango wampaye n'ibimenyetso byo kuza gusaba umugeni
ariko ntabwo nsabisha ibiganza byambaye ubusa nk'usaba uwimye. Niyo mpamvu nagira ngo uhaguruke nanone ushyikirize ikinyobwa gishimangira umusangiro wacu tubarizwa mu cyiciro cya kane. Fata ko ari icyiciro cya kane. Cyabandishye cyangwa cyabandishye. Nta yindi ntumwa yindi, ubwo ahasigaye ni ukutubwira nimba koko nta kindi kindi kibazo, hanyuma tukabashyikiriza ibimenyetso bijyanye no gusaba umugeni, hanyuma tugari tuje gusaba umugeni, akaba ari nayo mpamvu mutubona tungana gutya. Ngira ngo noneho ubwo mukaba mwamutwemerera ku mugaragaro nk'uko n'ubundi twari twabisezeranye. Ubwo gahunda ya kere n'ubusanzwe n'ubundi tukaba tubisezeranyeho, si uyu munsi uje wadusabye irembo tukamera umugeni, dusaba irembo rimanuka rikazamuka umugeni, tukwemera ko tuzakuvugurira ku muryango wateranye. Uyu munsi rero ubwo umuryango wateranye ukaba uje gusaba umugeni, uratubwira uwo usaba asigaye, umuryango utubwire n'uwo usabira, wenda hari igihe ushobora kuba wisabiye kimwe ntawamenya. Nidusanga ari byo turabishima, ariko nidusanga atari byo tukabigaya. Inzoga zazo ntituzigusubiza kuko iwacu ntiturimura, turagusezera bitayeho bavuge kwiga ku mushinga wawe. Ubundi urasaba usaba muri uru rugo witwa Dusabe Yezu Claudette. Dusabe Yezu Claudette, ahanjye nk'uko mbitekereza naho yagiye arahari. Hanyuma nkaba musabira kubasaba umusore wacu witwa Misago Yozefu. Murabyumvise, maze mujya kuri Misago mujye no kuri Donate, nimusanga Donate akwiye gusaba umugeni nta kibazo, nimusanga Donate amubwiye nawe nta kibazo, ubundi kubashyingira njye n'ubwo ntabwo ikibazo mbandiye. Kumugeni warahari cyane rwose, bakomera amashyi kuko tugomba kumwumva rwose. Ruriya rugo ni umuryango wacu, ariko byanze bikunze tugomba kumuha umugeni aturutse iwacu akagenda kubaka akoga akabyara, turabyemera rwose. Ndabona abanza baza gucyaga hamwe ya ruswa banza bayita nta n'umwe utaboye. Ariko ntabwo ari Donata arigira ngo ishobora kubera ari za ubwo ariko icyo batakwemereye ni kimwe nawe kandi barakiza nakwirwa mvuga byinshi nk'abantu abantu baziranye I'm going to go to the hospital. Ntabwo ari pirate ngira ngo urabibona ko nk'uko usanga cyane ariko naje nitwaza ibimenyetso byose kandi mukaba mwatwemereye umugeni. Ubu reka mbasabe nose no kuba mwadukoshe mudukoshe igitungo cyiza cyo, iyi nayo ni imashini umugeni, ariko cyose cyogera inka. Iyo ni imashini bita cyose cyogera inka, ariko yose iraza mbere mutwemereye uri mu cyiciro cya kane cyane rwose mutwemereye. Buriya twicaye tugere cyo kuba mwareba mutahira wanyu ndetse hamwe n'abashumba tugiye kugukosha abanza bita rushiri buriya twagize ica tugukoshe rwose ntashyo ritagira imfizi, icyo byose bifite imfizi. Imfizi buri shyira dukorera amashyanga buriya ibyo ari byo byose amashyo umunani ndumva ariyo aberanye n'umugeni mwatwemereye. Nguhaye amashyi y'umugabo ko ari umugabo uzi ko ubanza wari wanjye kunshisha n'icyo ushoka wanjye ukandiye ukamenya
dusanzwe tuziranye n'ubundi reka kubwira rero ko ntagiye kukugora umbwiye amashugu nani nta kindi ndetse kereka niba hari ufite icyo aretse ahubwo bakubwira amashyi bakubwira ikindi kandi uhere cyo kukuguna kwemu ntawe turi bwirwa dupfa mugiriye icyizere cyane rwose bakongera ndinyarwanda ubundi rero na mujye mu bandi harya bamwe urasaga najya mwifashisha murimo mudahira bagitanga bate igicuba uzi gusama oya hasamu bagira gutya bagira batse bakase kutivuze nawe urashaje kuri iki kibumbiro cyakizungu ariko ntuvuge ngo ibibumbiro by'iwacu tubyitwaza mu ntoki cyakizungu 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 uraza kukigira ariko kwambura ibyo bigezweho rero ndabaza ngo utangire kuzana cyakizungu ibibumbiro bigezweho kugira ngo utaza kwibaza ngo uzanye mu cyakizungu umuganya uravuga ngo ntakigambure birajyana kuko byose bizungu ntakigambure ntabwo baturanye barazirana kandi umwe yahagumye ntabwo bazirana buriya bimwe ntabwo bizi niyo mpamvu hanyuma akamashini nako nako murajya mwifashisha kugira ngo kugaburira ubwo kugaburira ubwo ntabwo ari nko kwiyongiye n'amaso y'abasaza n'amaso y'abasaza ubusobanuro bw'ikintu ntibindeberwamo buriya nibwo wareba neza nawe mukobwa nawe ndebera ubwo uyu ntabwo ari ntabwo ari icyapa kirimo ahubwo ni uko utazi kubisobanura iyi nkoko aho rwose ndi kutazi ko ntabwo ari nkoko iyo ngiyo iyo ibi nkoko iba yabitse kandi nzi ko utajya wivuguruza ndetse ko utamutweretse nyine niyo mpamvu ngo wabyihoreye ntabwo nabyihoreye nagira ngo manze ntambutse n'ibyo ngibyo reka nsabe Misago Yozefu umusore w'intore kandi nyamugabwa mbere hanyuma murabona ko ari umusore w'ibigango rwose wahamagaye Misago akaza ba Misago se buriya Misago ari muri abo ba Misago aba mutegereje turamubona za Misago atajya yambukanya na byo simbizi ba Misago za Misago ntabwo ari wowe ajye ku ruhande aho misago misago ni wowe misago ni wowe niyo ni abakoramutse si uzi urumva rero abakoramutse iwacu ntabwo kuramutsa abakoramutse abasaza bombi bakoze nka batatu cyangwa nka bane ubundi bicaye imbere biba bikwiye hano gusa uyu misago ubwo abandi murahoze kuba mwihanganye nyine izuba ribabone nk'uko ryahoze rimbona rwose niba intebe rwose ugereranye nawe yicaye rwose wumve utoshye ariko abantu bo reka tubasabe gato muhindukire muri Misago reba uwo warengezamo nubwo uko uri hafi muri uru kuganira ngo abandi nyine ni kwa gutuza babe batuje mu izina rya Yesu siko bimeze n'ubungubu wapfe ubwo aricara aho ngaho iruhande rwawe hanyuma mwe kuganira ngo abandi nyine mwumve icyo yaburaga buriya kibonye buriya yakwishima umuntu agize ibyaha buriya yahora arakaye mukaza kwira akirakaye oya ntabwo bibaho ntabwo byakunda reka nsabe uyu mukobwa ivamo kwifatanya natwe muri ibyo birori nk'umunyamuryango nk'umwana wacu
tuza. Yaduha ya maturu, dhe wale ati mwetu wajia maturu ya. Na hatu leo tuhara mkwe me. Hawa kujana, mwaka nangu mwenye. Hidi. Hawa bantu mwuromu, saliku na mwenye. Mwrawa kurudete. Mwana hiyo didasi. Mwana maso ya lukabichi. Imesiga akile wa. Kwa gani wa. Wago wago haito wa kuga ngu ijile. Kwa sanaje ni hivyo. Kwa zetu mbuzi mundi ngu mazifu mbubu. Ah, Joana, conte a gente. Ah, Joana, conte a gente.
tugira imiryane turya neza rwose dusangira neza n'abadusanga rususumire rwose sesuruka neza maze useke bose babone ko dutuye igisabo badusangire neza tuza tekana ubonye uwawe humura rwose ntugashagure ihumurire shenge ariko nanumva rwose twakongera tukamushimira urakoze cyane jya nako gafoto nako karakenewe ushyigikira ubukwe bw'izinshuti zacu uwiteka komeza urugo rwanyu mugire imigisha matahore ku ruhimbi tubifurije imigisha ku mana Fanta ni cyo kinyobwa Claudette yakije umukunzi we ariko hari icyo bivuze aya magambo niyo wayanditseho ariko inyuguti ya fa yabivuze ariko mu rurimi rwacu rwa Kinyarwanda ariko anavangavanga mutuntu mu nyuguti ya fa ya ndirimbo ari kubwira umukunzi ngo fiance fiance nyine ni umukunzi amumara byumva a amagambo na nakubwiye ta turi twembi a arasohoye Inganya muheshe Imbabazami Imbabazabahizi Ishe Ishe Ndasanze ngaziru kumusozi Ndazimara zegeza mu gishanga Aho twari twarimutse turi ku gasozi kanaka